Ombolenga yari amaze kurengwa, cyangwa uwarenzwe cyane we ni Aimable. Aimable buriya sinamenya nyine ukuntu mbega nabivuga, ariko burya n'umwana w'ikirara agaruka mu rugo. Ni nka ya ndirimbo ivuga ngo umurengwe wishe abantu. Nawe rero afite umurengwe. Kuratwika ko. None se ndabeshya nyine? Umurengwe wishe mawe. Umurengwe wishe Mabure. None se ndatinya kubikubwira? Ariko we Ubu yarakwiriye, Mabure akwiriye abantu bamwicaza bakamuganiriza. Ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utabasha kumenya. Iryo jambo rero rikwiriye Mabure, kuko Mabure sinzi utuntu turi kumucanga mu mutwe. Yarakwiriye ko nubwo ari umukinnyi agomba no kuzajya anyuzamo agasenga. Mwe ninde ni umukunzi w'indani wa Rayon Sport. Iyo tuvuze ikipe itwara ibikombe, iyo ni iyihe? Iyo ni Rayon. Iyo tuvuze ikipe ishimisha abafana, ni iyihe? Iyo ni Rayon. Iyo tuvuze ikipe yaje ije guhanagura amarira y'Abanyarwanda, ni iyihe? Iyo ni Rayon. Iyo tuvuze ya kipe yibwa ariko igakomeza ikihangana, ni iyihe? Ni Rayon. Iyo tuvuze ya kipe ibana n'abafana mu bibi no mu byiza, ni iyihe? Iyo ni Rayon. Iyo tuvuze ya kipe isa n'ishusho ya Bikira Mariya cyangwa imyenda Bikira Mariya yambara, ni iyihe? Iyo ni Rayon. Iyo tuvuze ya kipe irimo abakinnyi bose bazaba batagatifu, ni iyihe? Ni Rayon. Iyo tuvuze ikipe ifite abafana bazanayigwa inyuma niyo yagera he mu cyiciro cya karindwi, ni iyihe? Ni Rayon. Yes, tubahaye ikaze rero. Uyu mureba imbere bamwita Gacuma Original. Uyu niwe mufana wa mbere mu gihugu utanga ubusesenguzi détail kuri détail. Murabizi saga zimaze iminsi ziri muri Rayon Sport. Agiye kutumanukira, tuguhaye ikaze. Ni karibu, nanjye ndahari. Ni karibu, nawe urahari. Umuntu witwa Fitina Ombolenga yandika ibaruwa tumubone mu myitozo. Umuntu witwa Nsabimana Aimable yigumura ariko abure mu myitozo, ntanagaragare kuri 18. Ibi bintu wabidufatira ute? Wenda ahera kuri Fitina Ombolenga. Erega buriya umwana, uzarebe iyo umaze kugaburira umwana akarya agahaga, ararengwa, akagenda akaniyemera kuri bagenzi bati: "Reka reka, njyewe ibyo mu rugo ndabihazi." Ubwo rero nimba Ombolenga yari amaze kurengwa, cyangwa uwarenzwe cyane we ni Aimable. Aimable buriya sinamenya nyine ukuntu mbega nabivuga, ariko burya n'umwana w'ikirara agaruka mu rugo akagira ate, agahabwa imbabazi. Yego, n'umwana w'ikirara agaruka mu rugo agahabwa kandi imbabazi. Bakamubagira ikimasa. Bakamubagira ikimasa. Ariko no muri biriya byabayeho rimwe. Ibyo ririho kandi ni naho turikomora, nta niho turikura. Umunyarwanda ati: "Kabiri mu rugo rw'umugabo ntibidashoboka." Cyane. Buriya ngewe ni nka Mabure. Reka nzanemo umurongo wa Bibiliya, Yeremiya 33, umurongo waho wa 3, uravuga ngo: "Ntabaza ndagutabara, ngo nkwereke ibikomeye biruhije utamenya." Haranditse ngo: "Ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utabasha kumenya." Iryo jambo rero rikwiriye Mabure, kuko Mabure sinzi utuntu turi kumucanga mu mutwe. Yarakwiriye ko nubwo ari umukinnyi agomba no kuzajya anyuzamo agasenga. Ariko se wenda si uko wenda impamvu yagiye yabonaga ntawe yamena muri la défense ikomeye kuriya irimo Mur de Dakar? Iyo mvuze Mur de Dakar aba ari ukuvuga rwa rukuta rw'i Dakar, Yusufu Ndiaye ndetse na wa mudefanse na Omar Nyingi. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo ubwo wenda si ubwoba. Ariko hari ikintu kimwe yirengagije: bariya ni abanyamahanga. Nk'umukinnyi w'Umunyarwanda uba ukenewe, yarakwiriye kuba maso, ahubwo akongera imyitozo kugira ngo yicaze wa munyamahanga, kugira umubare w'abanyamahanga ugabanuke. Ugabanyuke. Ariko we kubera kudashishoza nyine, ubwo yifatiye umwanzuro ahubutse. Ni nka ya ndirimbo ivuga ngo umurengwe wishe abantu. Nawe rero afite umurengwe. Kuratwika ko. None se ndabeshya nyine? Umurengwe wishe mawe. Umurengwe wishe Mabure. None se ndatinya kubikubwira? Ariko we Ubu yarakwiriye, Mabure akwiriye abantu bamwicaza bakamuganiriza, kuko umurengwe buriya arenzwe vuba, aracyari mutoya, ntaharagera. Ajya arebera urugero kuri Haruna, arebe ko Haruna atajya, nubwo yivumbura ariko ahita avuga ati: "Subiza ubwenge," kugira ati: "Ibi byose mbikomora he mw'aka kaguru?" Kandi no kuba akarinzwe ni ukubera Imana. Ni ukubera Imana. Ni ukubera Imana. Ariko rero wenda nubwo ari ukubera Imana, ejo hakinwe umukino navuga yuko ari uw'amateka, yari umukino umeze neza aho abakinnyi bose bagiye bitanga, ugasanga wenda nk'abakinnyi batagiye bagirirwa icyizere. Wabonye nkuriya Fabrice yabanje mu kibuga ndetse na Kabange. Abo bagabo uko ari babiri wabavuga hirya. Umva maze nkubwire, iriya match ejo yari iryoshye, iriya match yanyibukije match y'Ikirehe y'Ikibungo, urumva y'ingoma. Aba bana Serumoga ameze neza, uriya mwana wari wasimbuye Bugingo ameze neza, Fabrice rwose bameze neza cyane. Noneho akarusho rero Sefu yagezemo, Kamba na Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu ubundi nta nindi gatandatu turabona hano mu Rwanda irenze iyo ngiyo, irenze iriya. Wenda ukavuga ati wenda nk'ino trio ya Kabange, Yusufu Diaye ndetse na Fabrice, iyo ngiyo buriya yagumaho nta kibazo. Njye numva ari nayo nakoresha kuri polisi kuko byaba byiza, kuko bameze neza, ni abantu baryoshye cyane, bafite umupira. Ahubwo twari twarayobye twicaza abantu. Mwari mwarayobye mwicaza abantu. Ariko wenda hagati aho ngaho ijambo rimwe kuri coach Rwaka Claude wavuye muri ekipe y'abagore akajya mu ekipe y'abagabo. Ubundi ntabwo yarakwiriye iy'abagore, yarakwiriye iy'abagabo. Urabona ko mu mikino yose Rwaka amaze gutoza, keretse umukino umwe wonyine yatsinzwe, ariko indi yose yarayatsinze. Arimo arakina umupira ugenda mbese, afite umupira uryoshye kandi ari guha abana batakinaga akabahereza icyizere, akabaha amahirwe, kugira wa wundi niyivumbura, wa wundi azi yerekane nawe ibyo akora. Umureyo rero urepfo iyo ngiyo za Nyamasheke, uriza Gakenke, za Rubavu na heho na za Rusizi hose, ntiyagakwiye kuba yakanda akanyenyeri 702 rwose. Iryo ni itegeko, si ukubasaba, ni nk'itegeko kubera ibyo bari kubona, kuko iki gikombe cya shampiyona turagishaka. Ariko APR yakaniye bro, gukanira se hari umunsi idakanira, yaguteze mwene wo mu nzego z'umutekano. Numva nkubwire rero, buriya polisi ntabwo ijya ikora ibyo APR ikora, kuko polisi ikora biriya APR ikora. Polisi nta n'ikipe n'imwe hano mu Rwanda yagiye yijya imbere, ariko polisi ikurikiza inzira zayo mu ntungu. Kandi ujye umenya ko polisi ari umugore wanjye. Umugore wawe? Polisi nsinze kangahe kuva yaba? Arya niyo izakira. Niyo izakira. Nuvuga ngo uzayiha amafaranga iguha amanota. Ni ukuyiha amafaranga se gusa, ahubwo nzayiha amafaranga nyikubite n'amashyi na bu, ubundi bahite bagira ubwoba. Bazahita bagira ubwoba bazagufunga. Ariko ubushize nabonye bari bafunze abariyo. Nuvuga ngo kara kantu sakano kubwoba bateretsemo kugira ngo nemusubirayo umurindi uzagabanyuke. Umva nkubwize kuri turi hafi no gusoza. Ntabwo nanjye ubwanjye nge ndi umufana kandi ubimazemo igihe. Yako ntabwo urasereza polisi. Gufana bimazemo imyaka 29 mfana umupira. Urumva? Kuko mu kuvukaho navutse ndi umureyo, nzanasaza ndi umureyo, kuko ubureyo umuntu arabuvukana. Ariko ibintu byo gutukana ntabwo ari byiza. Ibintu byo gutukana ntabwo ari byiza. Rero bakunzi bacu turabasuhuje cyane ndetse turanabashimiye, tubifuriza yuko mugomba gukanda subscribe ndetse na like na share na comment. Ibintu nakagaruka. Thank you.